murakoze nitwa Ferdinand Rutikanga nkaba natangije umukino witera makofi nkaba narahesheje ishema ibendera y'u Rwanda muri Tanzania no muri Zaire byari muri 1984 ninje gakuru rani gatoye twaje nyina abadata bagiye gucukura amabuye agakiru igatanga muri niyo miniere diho katanga twaravutse le 12 avril 1956 no twagiye gatanga turi impinja twiga ecole primaire na secondaire no twatangiye umukino w'amakofe tuzana mu Rwanda tuje muri za vacances nigeze kuba champion wo muri commune imwe yo muri Lubumbashi muri za 1974 muri categorie twa categorie plume ni kuvuga ni baba y'inkoko kubiro ku bantu bakina iteramakofe mu byerekeye ibigwi byo nageze nigeze guhesha igihugu cyambere cy'u Rwanda tuja gukina muri Zaire twagiye gukina muri Zaire hano itwe Igoma tunganya na Zaire ku manota inyuma umukino wo kwishyura wabere kuri stade Umuganda ku Gisenyi stade Umuganda yari yuzuye icyo gihe narakubise umuzayiro waitwa Citoyen Kabange Shaka Bange Kasha naramugaritse kuri round ya mbere namuciririmi yarakijijwe n'abaganga ba Croix Rouge ba Goma niwo bamushize ku buriri baja kumudoda icyo gihe ibendera y'u Rwanda barayizamuye baririmba n'indirimbo y'igihugu abantu bose barumiwe ari masaka to dufite club itwa Amateur Masaka Boxing Club mukuru wanjye itwa Mukeshimana Sylvania nawe yaratangiye kunyigana mu mukino w'amakofi kimwe na wa mukobwa wa Mohamed Ali Kasuskre itwa Laila Ali. Turashaje dufite imyaka 62 dushaka gusigira abuzukuru nabo bakomeze bateri bakomeze bakine kuri convention sana tuzabazaga dusezere twaranabisabye ari ministere ya sport ari federation ari comité olympique. Tuzakina ari njewe Rutikanga Ferdinand Ndagijimana Sylvain. Mfite umugore n'abana batanu n'abuzukuru bane. Njewe mfite abana batanu n'abuzukuru batatu. Turaturanye nge ntuye hafi ibitaro by'Abashinwa we atuye hariya Kamashashi hantu yitwa Rusheshe. Duturanye hafi mu Ngarama. Nkora ni mu masosiyete akomeye ubuseritira beton no muri Toliroa. Mbona na pansiyo, nabonye pansiyo. Twagomba no gushimira Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame yongeye kutongera udufaranga twa pansiyo kugira natwe tubone agasukari gakomeze kuyongera ndamushimiye cyane. Murakoze bwana Theoneste kuri televiziyo y'u Rwanda n'abanyarwanda bose muzaze kuri convention muzarebe ingumi tuzakubita na za Gatarina bizaba bikaze muri ruzaka izaba ari mirabyo tremblement umurabyo w'inkuba. Emmanuel Mugisha murakoze.